Reka ngusuhuze nshuti mukunzi wacu udukurikiye gatanu kuri gatanu, nkwifuriza gukomeza kugubwa neza aho utuye mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba n'uburasirazuba no mu mujyi wa Kigali. Nkwifuriza kugubwa neza ndetse nawe uherereye hanze y'igihugu, igihugu cyose waba uherereyemo hano ku isi, mubwire ngo ukomeza ugubwe neza. Ndetse nawe wagiye ku yindi mibumbe ubaye hari ukuntu uzatwumva, nkubwire ngo iki gihe narimo mwifuriza umwaka mushya muhire. Mbese buri muntu wese uriho ufite umwuka uhumeka wese mwifurize kugira umwaka mushya muhire. Rero nk'ubwo dutangira umwaka, ariko umuririmbyi Rugamba Ivry wamamaye rero muziki nka Ivry yatangaje ko yatandukanye na Gauchi Preste wari umujyanama we. Rero ni nyuma y'amezi 18 yarashize rero ashora mu bikorwa bye n'ibindi rero byakomeje kugenda bibaho mu rugendo rwe rw'umuziki. Amaze rero imyaka irenga 10 ari mu muziki w'u Rwanda. Ivry wamamaye mu ndirimbo zubakiye ku rukundo, ari kumwe rero na Gauchi yabashije gukora ikintu gikomeye cyane cyo gutandukana nawe. Rero mu rugendo rwose bamaranye yabashije gukora ibihangano byakunzwe mu buryo bukomeye. Nibwo rero yasohoye indirimbo Njyenyine yakoranye na Butera Knowless, imaze kurebwa rero inshuro zirenga 4 miliyoni, ndetse yakoze n'izindi ndirimbo zirimo nka Over. Gauchi rero kandi yamufashije kuririmba ku nshuro ye ya mbere muri Canada, ndetse yahakoreye amashusho y'indirimbo yitwa Forever iri mu zamutwaye amafaranga menshi. Yakozwe rero mu buryo bw'amajwi na producer Mad Beat. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru, Ivry yavuze ko amasezerano yari afitanye na Gauchi yageze ku musozo, kandi amushimira uruhare yagize mu gihe cyose bari bamaze bakorana. Aho yavuze ati amezi 18 yarashize nkorana na Gauchi nk'umujyanama wanjye, kandi ibyo byari mu masezerano. Ibyo masezerano byose byarubahirijwe. Icyabaye no kubahiriza amasezerano nk'uko yavugaga. Yakomeje agira ati nibyo tumaze gusoza amasezerano twari dufitanye, bigisigaye no gukomeza ibikorwa byanjye by'umuziki. Ndamushimira ko twakoranye n'uruhare yagize. Gauchi amaze igihe ari mu ruganda rw'umuziki, ndetse kandi yagiye atera inkunga ibikorwa by'abahanzi benshi, barimo rero n'abakomeye muri iki gihe. Nubwo rero batagiye bagaragara cyangwa se ngo bivugwe cyane mu itangazamakuru, ahanini bitewe n'uko rero abikora agamije gushyira itafari rye ku rugendo rw'umuziki w'abanyarwanda. Uyu mugabo rero usanzwe ukora iby'ubucuruzi bwubakiye cyane ku kubaka akagurisha amazu, muri iki gihe yatangiye uburyo bwo gutera inkunga cyangwa se gufasha abahanzi badafite izina kurizamura ku buryo rero bamenyekana ku ruhando mpuzamahanga. Asanzwe rero ari n'umuhanzi, kuko rero afite ibihangano byinshi birimo indirimbo Madamu yakoranye na Bruce Melody, ndetse agaragaza ko mu cyumweru akiri imbere azashyira hanze indirimbo irimo ubutumwa bukangurira cyane cyane abakobwa kwita ku mahitamo bakora mu buzima bwabo. Gauchi rero anafatanyije rero n'abarimo Fireman, Sin Breeze, n'abandi benshi baherutse gusohora indirimbo Amahitamo bakoze rero mu gihe cy'amatora y'umukuru w'igihugu hagati ya Nyakanga ndetse na Kanama 2024. Uyu mugabo rero akaba anafite isoko ry'indirimbo zirimo Oya yakoranye na Isam, baramujyanye, Ikaze, Cheza, Ndagarutse, Friday, yagiye akorana na Aime Bluestone ndetse n'izindi. Ni mu gihe rero Ivry arimo yerekeza mu gihugu cya Canada gutaramirayo, afite igitaramo ndetse n'izindi ndirimbo azaririmba, aho afite performance mu bukwe bugera muri 2 butandukanye. Rero tumwifuriza no kuzahirwa muri byose. Ibi byose yabivugaga ahagaze ku kibuga cy'indege, aho rero yiteguye guhita aguruka ngo yigendere muri Canada.
Ikindi kandi yavuze ko nk'ubwo agiye ibyo kuba hari abavuga ko ashobora kuba agiye kugumayo cyangwa se akaba azagaruka nabyo ntabwo yaje kuba abitindaho cyane, ariko yaje kuba avuga ko ikimujyanye cya mbere nubwo hari ibyo bitaramo akagiye gushutinga indirimbo azashutinga ari kumwe na Babo. Reka rero tuyitegereze n'amatsiko menshi. Ikindi kandi nanone akaba yaje kubashimira uwitwa King James ati rwose ahangeze itafari igihe washyizeho nibyo byakomeje ifuruka, warakoze cyane, ati ubufasha wampaye ni ingirakamaro, bwangize umuntu ukomeye, ndagushimira cyane. Reka rero twifurize uyu musore wacu, uyu munyarwanda wacu ugiye muri Canada ishya n'ihirwe. Namwe mwese mudukurikiye mbifuriza gukomeza kugubwa neza nk'uko bisanzwe, nk'uko nayo basezeranije ku itariki ya mbere mwira video twakoze nababwiye ko ngiye kujya mbagezaho amakuru yizewe atariho ivumbi. Aya ni amakuru rero tuba twahawe n'ibinyamakuru bitandukanye byizewe mu Rwanda, aho dukorana n'inyarwanda.com, tugakorana n'igihe, Umuseke, Kigali Today, aho rwose niho dukura amakuru yizewe andi tukigerera kuri tere. Twamubwire ngo komeza ubane natwe mu biganiro byacu by'ubutaha, ukanda subscribe, ni inkuru ikomeye cyane. Genda bakunda cyane. Ciao ciao.